nubwoba nabwoba ngefite ngefite ubwoba bwa hantu ngiye urumva mba numva naharebesha amaso ariko singereyo nkabwo sano giye ni yaguteye ubwo ngiye ko duhuyana nanjye situgiye kwa Sadunda se mubizi se kugenda bizi nubwoba pe ariko ngiye kubara buryo hari giyanyubaka ngiye nabwoba mfite Yewe nkanje singiye kube nuko urumuro kuri abantu basenga mu ntambara zitarangira undura mudamu yenge namwikubitiri wanjye mu rugo ndi nk'umusore nkawe ubundi nkamureka kaza agasara buriya nayo bisaze bikakumva uburyo biryana nk'uko n'umugore yasaze ngo narakubiswe inkoni zamenye amaso narakubiswe zihagije urumva nubwo njya kugira abandi nama ariko nari narayigiye naribowe ni neza uzajya kunkubita nawe sigaye nambara ipantaro nkica nk'uko wicaye nta muntu wa iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocente iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocente ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingwana manzi na Innocente nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri murabibanye manzi na Innocente songa mbere turabashyigikiye oya shira kanongera ngo ikaze badukurikiranye kuri Manzi na TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamura igishoro cy'abana bagasuka mutura za cyane mugoroba samatera gakeka cyagasamba ubundi cyari kuri Manzi na TV wirebere byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito na gusaba kwa subscribe n'ibyo cyane wayikora cyane wayikoza na kwinyanga gusaba cyane kugisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zigiye zitandukanye simaze iminsi kwinginga gusaba cyane kugiyandikira muri comment kugira ngo ndebe cyakunyuze cyakunyuze niyo ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanya iki reka ntagire mperezi ikaze abana badukurikiranye bari ku migabane igiye itandukanye bari muri Amerika Asia ubu Afrika cyose abari mu bihugu by'ubuturanye Uganda Burundi Kongo Kenya Tanzania ndetse n'ahandi reka mbabwire ko muri abantu b'inshuti zacu zikomeye ndi kumwe na mama w'abapampi waretse uvuga ko nitwa gutyo none ngira amazina menshi ndi kumwe n'umubyeyi oye nibyo byiwerere uvuga ngo uri kumwe na Baji ndi kumwe wahindiye akazi na we nawe naryo niryaje uri kumwe na Baji kuko aha turi kujya sishaka bamenyeze naryaje ukabyara ko kuriya muntu atabyumva nitwa Baji ubusanzwe na mama wa papa ariko cya Baji ndi kumwe na Baji na Baji niryanje ndi kumwe na Baji nitwa Baji mama wa pampe rero Baji irindi ngengira amazina menshi nitwa mama wa pape Pamela Masenyana irindi urumva irindi ni Baji ibyo bintu ujye ubyumva kandi muri gihe marambe kubwira umugabo wawe yitwa Deben naya nabaho nyina se sumva ndi kwerekeza Masenyana Pamela ma waya ngengira twa mama pape Masenyana Pamela Baji Es kana ara kubiseka nkata tubinyagara kinyarwanda ayo se maso y'inyana maso y'inyana mu papa Pamela Baji kuki hari gito baramfite ndi kubisomamo kiri kubugura ko kabiseka mwanashuma ubwo mfite amatsiko asabyishimo mfite bitari n'ubwoba n'ubwoba nge mfite ubwoba bwa hantu ngiye urumva mba numva naharebesha amaso ariko singereyo nkabwo sano giye ni yaguteye ubwoba ngiye ko duhuyana nanjye situgiye kwa Sadunda se mubizi se kugenda bizi nubwoba pe ariko ngiye kubara buryo hari giyanyubaka ngiye nabwoba mfite cyeka nabaramwongiye mu ndari ariko ngiye nabwoba mfite ndaza kukureka wijyaneyo ubushize nahazanye n'umukobwa na mama w'abapampi na nako na Innocente na murumuna we twageze turamubura ese murumuna we niba ari icyoye ngiye nabi icyoye ntabwo ari icyoye none se urumva rero tufashe umwanya turaza mwaka kagoroba nanjye ndaje nk'umubyeyi turebe tugira amahirwe turamubona umuganirize umugira inama umuntu w'umubyeyi gera n'igisetse nta nubwo umuryango ugiwe mwuzi wahageze dore n'aka karyangaka akaryango
akaryango akakaka ari amutano bavuga ngo agire igipango akaga protaya akapango cyase umuntu wavuze ngo aba mu gipango none ni hano ko no kwa akaryango protaya ubona urumva iyi protaya kanundeba ndagira ngo nge rero nitugira amahirwe tukamusanga nta magambo menshi ndibuze kuvugana nawe bigeze ngo none hari kunchinja ngo ukuru nifunze urumva kwanza nabaramba ngo mama ngo ashukanye n'umugore ngo ngo yakize ngo abantu ngo hadanye ebu wabwa nako kwapfa kumuvahereka ibyo ntibyabiganiriza mwana neneza turanyura ngo murari mu nzira uretse mbanze ngo yikondisiyo ikondisiyo gutese njyewe nitwamusanga uramuganiriza nta kintu ndi buvugane nawe nakonjesha ngo butarenda mukubita umuntu ngeraho akantera amabuye akantera imijugu maze kunyora umujinya nanyi shati nayikunje ankoma mukoma nubone yakomye umugore nanyi ndamwemeza okay wufite imbaraga wenda zo kuza kurwana nawe kisiko nari umugabo ngo aravuga ngo namutwariye umugore ngero none ari kuvuga ko ari namutwariye iki uheregaro nanyi nabiketse ari kukiburugiye abagukeka nuko ari kuri umuntu w'umugabo ukuntu umuryango kandi bari abantu mwabanye igihe urumva yego ariko rero nge ntabwo yanyeka yankoma nkamukoma wowe murwanya byari kose ntabwo nanarwana nawe kuko nta mugore nano bavuga bati ba bantu bose ni abasazi ntabwo narwana nawe nta n'ikintu kirenze nakorana nawe nasate ni umusazi wa mugabo w'igikara w'umurokore nawe ni umusazi ikiza abantu musenga muroroshye nge ntadini nge nkoma mukoma naryo reka tugire naho barenda mukoma ese umuntu aranaca turanyuraho reka tumanuka aha ngaha ntari ibi ntabwo ubushize naje gusanga njya nkora amakosa yo kurira igipangu cye nshagiye nisaze sinyamasha kurira tumanuka hano tumanuka hano naje gusanga njya nkora amakosa yo gusanga adahari urumva ugahita nurira igipangu cyiwe ari ibintu bitajya byurira burya eee dore naha ye njye naje gusanga nkora amakosa nasanga adahari nkaca hariya nkazenguruka ariko ntabwo nzongera kuzenguruka njyewe agira igipangu cyahe uragira igipangu utari guhuza na famiye yawe mwakigeraho mute none se ko njye ndabizi na suye na sante yego none ubu ngubu uyu mugabo ariyo cyane uriya ariko niyo nasanga hari nimubwira ikintu akashaka kunkubita nkaho mwato yaguteye amabuye akagira gute ngiye turumvikana gake ariko ngiye ntago ajya nshisha inyuma y'umatwi reka dukomange twumve ukomanga si reka akaba ari njye nkomanga ngo ukomanga nta kibazo ntago akaboko k'umugabo kavuga nk'ak'umugore ngo ukomanga akaba ikiganza cy'umugore kiba gifite cy'umubyeyi kiba gifite mu impuhwe no uri gukomanga nk'igisambo cyangwa uje kwishyuza umutekano ari abantu batajya babona ayo mutekano ugasanga waje kubishyuza ugasanga baza bakomanga nk'ibyo bipfunsi by'abagabo akavuga ati ni cya kintu cy'umutekano ujyana nk'aha komanga gake gutya urumva bivuga kimwe urakomanga gutya umuntu niba yajya yakumva hirya si urahazi se murarimo ubuzu bwe ngenda hazi ukatara hepfo ujya kumanga neza ko mbona ruvuye hose rwaro nuretse buretse ariko ngiye ngura gakeya simunata nakinze ari uw'agasimari kingura twinjireho turebe ibyo ari byo kingura twinjireyo nuretse gato itonde urumva injira njye ntabwo ndi bujye si nkubiye izo rero rero njye nijya uramanuka hariya gutya urumva aba amakara akaryama urumva uramanuka hariya gutya wegera bigera njye ntabwo najya aho ndigumira hano ku muryango wowe uri umunyabwo njye ntabwo njye nanjye nsatse nayikunze mwana shuri genda genda ujyeyo nsakurize umunwa ndawuzi nyacyo genda bari njyewe rero ibunyu sawa genda ujyeyo manukaho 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 ngaho manuka uwo muryango wa mbere ubona aho ngaho kwijana mu birenge oya genda uramukanuka nka kuriya uhubukanye igihe navuze ko mugutere ingoma ariko burya uzana umuhina nkoma reba ko ahari uzi umbwire genda genda nyine njye mw'abantu mwe ntabwo nshobora kujyayo ntabwo nshaka kuzajya mpora mpanganye n'uyu mugabo
mpura nguwana na uye ama burija ngu bana wangu uba wizi rika kuchi ama parios eh deka reka deka reka ha munu hari hakweto kikinyurane hanze urumva yibaba we kakwe nako kam kam yabana namushikiwe niba mbonye nako mudamu kamwe ari kuburi yego nakwirukana nakora urujya kinza fungaho hano uva bayi vuba fungaho hano gato nkuko wabikoze mbonye vete harimo abandi bantu batugira ngo twana bibi fungaho kwa kundi wabikoze ntazamenye ko nahageze yego nyine nibyo kigira fungaho nase nimba tumubuze turagira ngo tuzamura agasumari neza Misimari ubundi rajekaho gutyo tugende tugende misimari racyaka ngo cyakugiye nta nugomba ncaka ko ambona ngiye nta nshaka nimba ntaho hari ubwo nyine urumva eh sinze dore rwose nzikene eh kamarebe neza ni jambo dore ubutaho uzigarura ko ngiye ntago nzahona ndwana n'umuntu ubutazano nzanyura wiye nta kintu gihari nta kintu bafite nzanyura ntago nzacariye umusimari urankase eh reka reka wowe sibyo uzaza wizane umuganirize umuhereze inama za kibyeyi ahindukira urebe ko yagarukira umuryango we nubwo yemera nubwo yataye umuryango abana n'umuntu nubwo yataye umugore kandi uriya mugore yazamukuraho umugisha arakennye nicyo afite se nta kintu afite uzi ko umuntu afite umutima umeze kuriya wanga umuryango wawe nta n'ikintu wagera cyahe ariko inkweto yanjye ntiyanduye ubu hari mu cyondo wagira ngo aturanye na ya matungo ngo bita misaha myiza we nuko utigeze ugeramo ngo ndakasepfo mise ngenza nirukira ahubwo rero ubwo niba tuzongera twagarukana niba nzi ariko nzigarura cya tuzazana yo zizana tubigenze utubwo dutegereze ubwo ta wamutegereze se urabona buri ijo katuje dutegereje gacare eh ambe nagere tegereje nagenze urugendo nagenda se nicarira ngange nta byadanje nta by'iminsi sinzi ibwo ngubwo urategereza ngo ugeze ryari ariko nkawe nk'umubyeyi urumva wowe nk'umubyeyi urumva bagakwiye kuzaganiriza uriya muntu kamubwire rero uretse utunda ni umuntu umutwe we agira ukuntu umutwara ku yego nambaye ikabutura mwaba n'umwe b'inshuti zanjye ntimurebe kuri ndyogo nagize gutya cyane kubera imvura yaguye nyinshi niyo mpamvu nambaye aka kabutura nanze kwiteza abana ubwo rero wa sinzi ngiye maze kurambirwa pe maze ibintu maze kubihaza tumugambanire kandi ibintu bimufitiye inyungu sibyo kuko uyu mugabo ariko afite umugore w'icyuki njye burya ngiye nkubonamo n'igicucu uriya mugore we n'icyuki yewe nkanjye singiye kube nuko urumuro kuri abantu basenga mu ntambara zitarangira ubundi uriya mudamu we ngiye namwikubita iwanjye mu rugo ndi nk'umusore nkawe ubundi nkamureka akazi agasara buriya nawe bisaze bikakumva uburyo biryana nk'uko n'umugore yasaze erega ikintu utarahura nacyo ntabwo gitinya ntabwo gitinya buriya buriya bibiri yakorera umugore afite undi muntu ubimukorera nawe yabyumva agashaka nka ba bakore b'ikigali hari igihe ushaka umugore akagukubita cyangwa nawe ukamukubita ngira suzi ko natanze inkuru yose ngo narakubiswe inkoni zamennye amaso narakubiswe zihagije urumva nubwo njya kugira abandi inama ariko nari narayigiye naribonye niyo zizajya kunkubita nawe nsigaye nambara ipantaro nkica nk'uko wicaye nta muntu wawe burera ikibazo cyari cyangezaga muri uyu mugoroba nagende gushaka uriya muhungu wacu muganirize santi turarara se turataha nagiye nditahe kandi indirimbo niyo iba ngo urara ngo turataha cyangwa turarara oya gahunda ni ugutaha ntambwe hari ngo umuntu yamurya ariko rero kankubwire n'ubundi birimo burira si mbonye abana bava kwiga katwite tuzagaruka mu cyumweru tuzageza mu gitaha oya ntabwo wagera icyo gihe kuko akeneye inama zawe akeneye inama zawe bantu b'inshuti zanjye rwose nuko bavuga ngo buriya ngo mama wabo papi ngo kubera ngo akina filimi ye ngo uriya ngo ni komete ngo ni iki ni uko isa tundi yaratunaniye uriya bazi ko ari komete yaratunaniye abantu bazi igihe ndwanya nawe hagiye nkubisiwe cyangwa igihe arasaze
Undira muvuna muheto sinzamugwaho buri. Yego ndikubura nabyo kuri we na mahamba. None n'abantu tuturinete turatakara abantu baratunura ati se mukecuru agenda utareba. Naje nyana ni hopfora gutya. Tutaye ko ndi gukira n'amasengesho ariko navuze ngo tuzajya no kumushakira umuti. Ariko nabiriya umuti wa Kinyarwanda ubona wa kizungu baho. N'uwo Imana ubaho. Nakubwiye uwo uzajya gusenga ngiye nzajya mu Kinyarwanda. Imyaka yanjye mfite senkaye n'ubundi narasenze. Haguruka tugende. Kadutaye mw'abantu mwe. Tugira amahirwe ubutaha tuzagaruka tuhamusange. Sa mukomeze mudusengere. Kore ku mbuto no kore ku witeka niko bimeze urugo ni turi rutubako sha magurutsa se naherutse ni naherutse neza nanane kwese yabaye ngo aguruka tugende sawa rero mwabantu bari kubare bari aho muri muryango bari basoje sawa rero sawa imana ibampera umugisha reka twitahire.